Meze gute se mwana? Nakora sinkubeshya, ibintu byose iyo ndi ku gacupa mba mbona ari fresh mwana, sinzi nimba utajya ubibona. Ndabibona cyane ahubwo. Mwana, ko mbona izuba rimwe imbwa agahanga, wowe ukaba uryanitseho, bite byawe? None buri aho ngaho utaramenya yuko imbwa aka kazuba katugwa neza. Mayi nka none se kare ujya undusha amakuru yo muri karitsiye, noneho muri karitsiye byifashe gute? Mufitiye inkuru inshyushya kuri iyi nshuro. Buretse ahubwo se kuza ari kumbaza ngo iyo nkuru ni iyi? Iri nkuru rero n'umunwa wo kuzibara ngaho bimeze gute? Uzi ko mubi asigaye agura indaya? Mubi ngo iki? None wowe ubyemeza ute? Namubonye nijoro kuri lodge. Numva noneho hari umunyabyaha koko. Reka nkubwire mwana, mfite agatekerezo gashobora kuba kamugirira umumaro. Nambwira ngo uteze yombi. Reka tumuteze abantu, ko nitumuteza abantu bose bakabimenya bo mu mudugudu, katazongera kugura indaya, nge ni icyo ngicyo rwose. None se ubwo wumva inshuti yacu tugiye kwiteza abantu man koko? Ariko yizirikana ko ari ubuzima bwiwe turi kurengera, ntabwo ari ubwanjye. Niba utabishaka tubyihorere. Okay, bitwaye iki se? Tugende nyine tumuteze abantu basi. Nase wigiraga make? Ese ubundi bajya mu ndaya. Ibintu nanjye bituma ajya mu ndaya nibyo nazi umusenyi. Buretse samwe, buretse tugufitiye inkuru ishyushye. Yagenze gute se ko munangira? Kano gashyashya utari uzi, ubwo uzi inkuru nshyashya iri hano mu mudugudu? Menye ute se mutayimbwa rimwe banyamakuru n'aha muri karitsiye? Ngaho munyuriremo. Ariko samwe, wari uzi ko wa muhungu mugendana bita mubi asigaye agura indaya? Ntabwo nabyo imbere, uriya mwana ni nyakabwa. Inyangamugayo, uriya mwana agura indaya, abantu bose turabizi. Kuki bararengerana? Impamvu ushobora kuba utabyumva nuko ushobora kuba ari we wabimwigishije. Bagufunge. Yesu we, si ubwo mega nawe koko nizeraga njyewe umwana w'Imana koko, urumva nabitinyuka? Ubaye umwana w'Imana gute kandi papa yemuzi bamwitaga ko yari hano ruguru? Bite byawe? Hariyo umuntu witonda ariko akabona aratwita cyane. Ibyo yakoze ahita abikeka. Byose Ubu bimuhuza. Twamwizera? Reka reka, ntibibaho. Inkuru yacu yayaze. Yayanze ngo tumureke, bare baraziranye. Si ibi bihungu by'iki gihe bisigaye bimeze nk'abagore, si babibwiwe n'iki karenge wabimwigishije koko? Mbabarire.